Peneruwerwe hari icyo ushaka kuvuga ntacyo ko twabonaga twamutereranye cyane ariko byinshi yabivuze nta n'icyo twongeraho okay Rusesabagina ngira ngo ibisobanuro batanze hari icyo mu cyaka bivugaho hari byinshi nshobora kubivugaho monsieur le president ngira ngo mbanze mashimire yuko nanone mu mpayakanya kugira ngo ngire icyo mbivugaho uyu mutanga buhamya wabo bishingikirizaho cyane ubushinjacyaha ubona bwishingikirizaho niwe twavuganye nkiri mu Bubiligi niwe twavuganye ndi muri Leta Zuni nk'uko yabivuze twaravuganye koko kuri za WhatsApp ariko ibyo yambwiraga byose byari ibinyoma yarabeshyaga yageze ubwo anambwira yuko duhurira Dubai tujyanye Bujumbura nabyo byagaragaye yuko byari ibinyoma yambeshyaga jyewe yavuze ko ngo naje ngo ngiye kureba abasirikare banjye none se umuntu ajya kureba abasirikare be none akirihira n'indege privi imuvana Dubai imuzana I Kigali uwo muntu niwe wakoze umupango igihe jyewe nagomba kuva I Dubai ngiye I Bujumbura anzana I Kigali niwe wivugira ati nkoresheje amayere jyewe uwo muntu ndetse twaranamushinjirije niwe wivugira ati n'abapilote bashatse no kuvuga ko turi hafi kugera I Kigali cyangwa tugiye I Kigali jyewe ndabacecekesha ndabongorera kuko nabo bari babiziranyeho icyo nacyo nzakivuga nanone mu igihe cyacyo kigeze none se umuntu ibyo yavuze byose ibyo yakoze byose yarakoranaga na RIB mpavuze yuko ngo nta mukozi w'u Rwanda nigeze kumva n'ubushinjacyaha uvuga ngo nta mukozi w'u Rwanda wari uhari none se jyewe mbwirwa n'iki ko we atari umukozi w'u Rwanda kwavuga ko kuva mu kwezi kwa kabiri kwa 2022 aribwo yagiranye ibiganiro bya mbere na RIB uwo muntu kandi byo byose akaba atarayo yabimbwiye none se ubuhamya bw'uwo muntu noneho w'umunyabinyoma w'umugambanyi kuri jyewe w'umufatanyacyaha mu bushimusi ubuhamya azanye none bwiza buje kugira icyo busobanura kindi buje mwukuri buvuye hehe icyo ni ikibazo nabaza ubushinjacyaha kuko nibwo bwensista cyane bukomeza buvuga ngo uwo muntu ngo afite ubuhamya ibyo yambwiye byose kuva umunsi wa mbere twabonanye kugeza uyu munsi ni ibinyoma n'amayeri none se ukuri azanye hano mu rukiko ni ukuri Ni mwarimu ubonye umwanya nyine wo kugira ngo mumubaze kuri ibyo byose mwita ibinyoma no kugushuka n'ibindi ntiwari umwanya mwiza wo kugira ngo mubone ibyo mumubaza nyine kuri ibyo mwita ibinyoma kuri jyewe ntabwo uyu ari wo mwanya mwiza kandi dufite handi tuzabivuganira murakoze muri ziriya manza zindi watubwiye muri ziriya manza zindi pene ari ibyo yaravuze mba mushaka kubisubiza murakoze Monsieur le Président, reka twirinde imvugo zisebanya na uri imbere y'urukiko si umutagatifu nta n'ikigaragaza ko ibyo we abwira urukiko ari byo by'ukuri nareka ahubwo bafite ubuhe bwoba bw'uko uyu mutangabuhamya niwe wanamuvuze cyane cyane mu mapeve yose mu myanzuro ye yose avuga ibintu uko byagenze kuki Paul Rusesabagina ashaka ko ibyo avuga ari byo bifatwa nk'ukuri urukiko rukumirwe kumva uriya mutangabuhamya ndetse Monsieur le Président twe turanavuga ngo ahubwo ibyo Paul Rusesabagina avuga nibyo binyoma niko niho hatarimo ukuri kandi uyu mutangabuhamya naza kuko ari we bagiranye ibiganiro nk'uko yabivuze kuva kera aragaragariza urukiko ibyo biganiro aragaragariza urukiko uko bapanze gahunda yose kuva bahana gahunda yo kuza I Bujumbura aragaragariza n'urukiko icyatumye amuzana I Kigali ibyo byose
Paul Rusesabagina afite ubwoba bw'uko bijya hagaragara. Tugasanga rero Monsieur le Président izi mpamvu ze zidakwiriye gukumira ko uyu mutangabuhamya agaragaza ukuri kw'ibyabaye, ndetse ni n'amahirwe uruhande rwa Paul Rusesabagina rugize ari we n'abamwunganira yuko izo mvugo zitari ukuri bazigaragaza amaze kugaragaza ukuri kwe, bose bashyire hano ibyo bazi, none urukiko nirwo ruzashyira ku gipimo. Ariko nta n'inzira tubona n'imwe nk'uko byasobanuwe ishingiye ku itegeko, ishingiye kuri fe, ishingiye ku mpamvu iyo ariyo yose yatuma Paul Rusesabagina avuga ngo naramureze. Yes, afite imanza yamurezemo, bazaburana, azamuhamagare, inzira zo kumuhamagaza zizabaho. Ariko nta nzira izitira umuntu ufite amakuru, yewe nubwo yaba ari co-prevene, nubwo yaba ari co-prevene, nubwo baba baregwa hamwe, nta nzira izitira urukiko kuba rwakumva ayo makuru rukayashyira ku munzani akarufasha kumva neza ikibazo kiburana. Tuributsa ko kuri iyi nzitizi yishimutwa yazanywe n'uruhande rwa Paul Rusesabagina n'abamwunganira. Ne y'ikibazo nabo ubwabo iyo bagisobanura bavuga ko ishimutwa ryabo, ndetse nawe yabivuze ko aricyo yamureze ko ari we wamushimuza, yaretse uru rukiko rukumva icyo avuga. Tukumva rero Monsieur le Président twabisobanuye mu buryo buhagije, twe kuvuga ngo ufite ukuri n'uyu utagufite n'uyu, kuko twese turababuranye, igipimo cy'ukuri kizagenwa n'urukiko. Nitureke mutangabuhamya avuga ibyazi, Paul Rusesabagina avuga ibyazi, ubushinjacyaha bugira icyo buvuga, then urukiko nirwo ruzafata umwanzuro wa nyuma. Ndabashimye Monsieur le Président. Rusesabagina, icyo byo murabivugaho ku bushinjacyaha buravuga ngo niyo mwaba muregwa hamwe ni ibyaha nk'aba muregwa hamwe nticyabuza ko yumvwa nk'umutangabuhamya. Bakavuga ko nta kintu mu mategeko, nta kintu na kimwe kibuza ko uwo mutangabuhamya yakumva. Murabivuga yuko ufite ukunganira mu mategeko, baravuga ko mu mategeko nta nkomyi yatuma uwo muntu watumva n'urukiko. Njyewe nk'uko nababwiye, uwo muntu koko nk'uko Monsieur le Procureur Ruberwa abivuga, ntabwo nshaka guterana amagambo nawe, ariko uwo muntu namwiyamye, icyo bita kwiyama cyangwa kwihana. Impamvu namwihaninye nkamwiyama ni uko dufitanye izindi manza ahandi. Ntabwo rero mbona umuntu dufitanye izindi manza ahandi mu zindi nkiko, none hari waje gutanga ubuhamya mu rubanza rwanjye hano. Ibyo bintu ni ibintu binyuranyije na deontologie yo gushyira abantu areze mu gihe barimo baburana. Uwo muntu nababwiye ko hari umufatanyacyaha n'ubushinjacyaha, akaba ari nawe wambeshye, akaba ari nawe wakoresheje n'indege nabivuze mu magambo asobanuye. Sinshaka rero kongera kubitindaho. Sinumva ikintu gishya yazana atabwiye ubugenzacyaha bwa mbere, icyo kintu akaba atarigeze akivuga, noneho ngo akaba agiye kudutungura akazana ikindi kintu kuri jyewe. Uko muzi nuko nibyo yankoreye, kandi ibyo muvugaho byose nta na kimwe cyiza kirimo. Simubona rero noneho aje gutanga ubundi buhamya bwiza. Tuzaburana, jyewe icyifuzo cyanjye ni uko tuzaburana mu manza namureze. Simbona n'impamvu nza kuburana nawe hano cyangwa aza gutanga ubuhamya. Jyewe namwiyamye mu rubanza rwanjye rwa hano, tuzahurira ahandi. Murakoze. Ufite umunyamategeko mutangabuhamya, bashobora kumwihana. Ni iki mushingiraho mu rwego rw'amategeko mubwira urukiko ko uwo muntu atagombye kumva? Uretse ibivugwa na Rusesabagina twabyumvise, impungenge afite ko ari we ibyo byose bikomokaho. No, mu rwego rw'amategeko hari inkomyi iriho yabuze urukiko kumva umutangabuhamya?
ibyasobanuwe na Rusesabagina by'impungenge byumvikanye noneho mu rwego rw'amategeko nk'umwunganizi hari inkomyi ihari yatuma tumva nk'umutangabuhamya murakoze nyakubahwa perezida abanyakubahwa bacamanza mbere yo kuvuga icyo amategeko abiteganyaho nagira ngo nange nsaba urukiko ubushinjacyaha nabwo bwirinde imvugo zisebanya ubushinjacyaha buravuze ngo ahubwo ngo ni Paul Rusesabagina ubeshye iyo mvugo ni imvugo isebanya ahubwo ngo afite ubwoba bw'uko ibintu byajya hagaragara izo mvugo tumva ari imvugo zisebanya kuba perezida nimba byakoreshejwe bose nibyongera turasaba ubushinjacyaha kuzikura n'uburenganzira bwe bwo kuvuga cyafatwa nk'umwere mu gihe ari kuburana nimba byabakitse rwose turabikumira mu bikurikira nakoze nyakubahwa perezida nibyo nyine koko ununganira agaragaje impungenge afite z'uriya mutangabuhamya kandi itegeko koko nk'uko mubivuga nubwo ntafite itegeko imbere yanjye ariko iyo ufite impungenge iyo hari umutangabuhamya mufite icyo mupfa impungenge zose yagaragarije ubucamanza urukiko icyo gihe rwose urukiko ni urwa presiye impungenge yarazirugejejeho ikibazo gusa bavuze ngo nta bimenyetso wenda yagaragaje ngo by'uko bafitanye izo manza ibyo ntabwo twabitinda kuko ibimenyetso ntiyabyitwaje kuko atarazi ko umucama uwo mutangabuhamya ari buvugweho ubwo rero mu rwego rw'amategeko nyakubahwa perezida turasanga ziriya mpungenge yatanze zihagije ku buryo uyu mutangabuhamya atamubera umutangabuhamya muri uru rubanza kandi mu by'ukuri bagifitanye izindi manza tukaba twumva izo mpungenge ze zifite ishingiro urukiko rukaba rwazifataho umwanzuro murakoze murakoze namwe mwaba mwicaye nimba mwarangije bagenzi banjye bari kumbwira ko hari undi mubaburanyi washatse kugira ibyaha bivuga twumvaga bireba cyane cyane Rusesabagina ariko nimba hari undi ushaka kugira icyaha bivuga bambwiye ko Maitre Fidele ashaka kugira icyaha bivugaho yazana tukamuha akanya mbere y'uko twiherera ngo dufate icyemezo murakoze Monsieur le Président nakurikiye izi mpaka zerekeye umuntu washakaga gutanga ubuhamya muri iri buranisha hanyuma nanita ku ngingo ya 71 y'itegeko rigenga ibimenyetso mu Rwanda nagira ngo nyigeze ku rukiko hanyuma yisuzume nabonye ingingo yakemura izi mpaka ku bijyanye n'uyu mutangabuhamya iravuga ngo abatangabuhamya bose batuma urubanza rucibwa neza bavuga icyo baruziho ntabwo urukiko rushobora kubuza mutangabuhamya w'ingirakamaro kuvuga icyazi ku rubanza cyangwa se ngo ababuranyi bamwihane ibyo ababuranyi bashobora kuvuga icyo ababuranyi bashobora kuvuga ni impamvu zose zituma batakwizera ko abatangabuhamya babatangira ubuhamya bw'ukuri Monsieur le Président impamvu ntanze iyi ngingo nuko ikibazo kirimo kiganirwaho ubuhamya bw'uyu muntu mbona ari ubw'ingenzi cyane kuko ibyabaye kuri Rusesabagina
nta wundi muntu ushobora kubitangira ubuhamya bwa ruta ubwo bari bari kumwe. Hanyuma ku bijyanye no kwihana, iyi ngingo ivuze ko nta muburanyi ushobora kwihana undi, ahubwo wenda icyo yakora ni ugutanga impamvu zituma ubuhamya avuga ko butari ukuri, hanyuma urukiko narwo rukaba rutemerewe kumubuza gutanga ubuhamya, ahubwo bwashishoza kuri ubwo buhamya kugira ngo burebe niba ngira ngo Rusesabagina yabivugaga mu magambo asanzwe, ntabwo ari umunyamategeko kwihana kwiyama. Ngira ngo n'ubundi n'icyo yashakaga kugaragaza ko izo mpamvu zo bababurana asanga zitatumwa yumva. Ngira ngo ni muri urwo rwego urukiko rwabirumvise. Niyo mpamvu twari twahaye umwunganizi we kugira icyo abivugaho mu rwego rw'amategeko, ngo twavugaga ingingo bazari zavuzwe n'ubushinjacyaha n'izo zindi zose ziri mu itegeko birebana n'ibimenyetso mwe mugasanga. Twe rero tugasanga kubera ko uyu mutangabuhamya kuri twebwe tubona ariki afite akamaro cyane, kuko ubuhamya atanga azi neza ibyo avuga, kandi ibibazo byibazwa muri uru rubanza ubuhamya bwe bufite icyo bwabukemura. Murakoze mesire. Murakoze mentre. Metre Rudakemwa na twabimijambo kubimaze kuvugwa n'uvuze nonaha, nimba murifite nimba mutarifite urukiko rwiherere rufata icyemezo. Hari ibyo avuze mutari mwavuzeho, mwari mwavuze ku by'ubushinjacyaha, hari ibyo mushaka kuvuga kubivuzwa na Metre Fidele. We Paul Rusesabagina. Ibyo murakoze cyane Monsieur le Président, ibyo Maître Fidèle amaze kuvuga nibyo muri circonstance zisanzwe mu buzima busanzwe, ntabwo ari byo umuntu mufitanye ikibazo musanaho muri mu rwanda hariya ngo kandi aze abari nawe ugucira urubanza ngo yitwe ntabwo ari gukira urubanza, ni ugutanga amakuru kubyaza ntore z'umutanga buhamya se umwe mu batanga nyine ubuhamya bakavuga ubwiza n'ububi akavuga ibintu. Ntabwo rero ubutumwa ya nk'uko nigeze kubivuga nanone mbisubiremo, ubuhamya bwose yatanga ntaho bwatandukanira n'ibyo yankoreye byose kuva twamenyana kugeza uyu munsi, kandi aribyo namureze mu nkiko. Murakoze. Ok, murakoze. Maitre, hari icyo ushaka kubivuga? Umwe murakoze, nimba mwarangije mwakwicarira. Ok, reka dusubike gato kugira ngo twiherere, dufate nk'iminota cumi n'itanu kugira ngo urukiko rufate icyemezo, iburanisha ribaye risubitswe.